Bavuga indimi zose mu bihugu ibihumbi, batanga ubuhamya bashize amanga, bavugisha ukuri kutagira ikizinga. Iyo numa niyo nziza, niyo twe twimitse. Wanuma we ngwino, wanuma we ngwino, ngwino twibanire. Wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda. Wanuma we ngwino duhamye ukwemera. Wanuma we ngwino uduherekeze. Hahirwa umuntu urota kumera nk'inuma, akifuza kuguruka atanga amahoro. Hahirwa umuntu utuye mu cyari cy'urukundo. Iyo numa niyo nziza, niyo dukeneye. Njye nzaririmba iteka imbabazi mu bantu, njye nzaririmba iteka impuhwe ziyaduhanze, yarangiza ikamanuka ikaza kudupfira. Iyo numa niyo nziza, niyo jye nimitse. Wanuma we ngwino, wanuma we ngwino, ngwino twibanire. Wanuma we ngwino mu kirere cy'u Rwanda. Wanuma we ngwino duhamye ukwemera. Wanuma we ngwino uduherekeze. Bakunzi b'amahoro, ndabaramukije, mbahaye ikaze muri ibi biganiro mugezwaho na Veperex. Nitwa Ismail Mbonigaba, nkaba ntuye Montreal muri Canada. Dukomeje gahunda yacu yo guhumura Abanyarwanda amaso, tukabakangurira guhindura imyumvire no guhindura impumeko, tubereka ko amateka mabi u Rwanda rwanyuzemo kandi rukomeje kunyuramo ari ingaruka zo kubura abanyabwenge mu gihugu. U Rwanda rwagushije ishyano ryo gufatwa bugwate n'ubutegetsi ruvumwa bw'abantu bihindura ibigirwamana n'ibihararumbo, bagategekesha igisuti, bakica abanyabwenge, bagasopanya Abanyarwanda, babashora mu bwicanyi. Ibyo ahanini bakabikora mu nyungu za mpatse ibihugu. Impuguke ya Veperex Francois Munyabagisha ari kumwe natwe uyu munsi, aratuganirira ku nsanganyamatsiko igira iti: "Abanyabwenge b'u Rwanda bazira iki?" Francois Munyabagisha rero, nguhaye ikaze, gira amahoro. Gira amahoro ahoraho, Ismail. Urakoze cyane. Tudatinze rero, Francois Munyabagisha, wumvishe ikibazo twibaza: abanyabwenge b'u Rwanda bazira iki? Ikibazo gikomeye, ni ikibazo gikomeye, ariko kugisubiza ntabwo biruhije. Ngira ngo wenda ikibanje cya mbere ni ukubanza tukamenya abo banyabwenge ni abahe, ese ni bantu ki, kugira ngo tuze kureba aho bari, aho twababariza n'icyo bazira kuko niba Ubwo ari bwo byose umuntu ashobora guhera no kwibaza ati: "Ese umunyabwenge ni iki?" Cyangwa se ubwenge ni iki? Ko hari igihe abantu bashobora kuba banibeshya kuri icyo kintu cyo kwitwa umunyabwenge. Hari ababigereranya no kuba ufite impamyabushobozi, impamyabumenyi, kuko impamyabushobozi n'impamyabumenyi biratandukanye. Biratandukanye kuri njye. Ubwo rero abantu bafite impamyabumenyi bakuye muri za institut, za université, bakumva yuko bihagije kugira ngo bitwe abanyabwenge. Ndagusaba kuba waha abadukurikira igisobanuro cy'umunyabwenge n'igisobanuro cy'ubwenge. Ugize neza. Umunyabwenge mbere na mbere, ndagira ngo iyo tujya kuvuga ku munyabwenge mbanze nisegure, kuko ndabizi. Hari abantu bumva iyo umuntu uvuze ngo umunyabwenge bakababwa. Hari abababwa, hari n'abarakara bagahaguruka bati avuze umunyabwenge, buriya se arashaka kuvuga iki? Bakazura umugara. Bakazura umugara. Noneho bakavuga ngo kuko ushatse kuvuga umunyabwenge, ngo ubwo wowe wigize umunyabwenge. Ni ukuvuga ngo ese umunyabwenge ni umuntu ugira ababangamira? Ese umunyabwenge yaba abangamira abandi gute? Uwo muntu babwira, hari uwo babwira bati bavuga uti umunyabwenge, akiyumva. Akiyumva ko bavuze umunyabwenge, akiyumva ubu ngubu rwose aratekana, nta kibazo atera. Noneho hari undi ubwira wavuga uti umunyabwenge, agatega amatwi akavuga ati reka numve wenda ko nanjye naba ndi umunyabwenge, cyangwa se numve niba hari abanyabwenge mbagane mbanjye kubavomamo. Urazi nyine ko ngo inyoni, akanyoni kagurutse kamenya aho bweze. Ni ukuvuga ngo ubundi nanone bakavuga ngo utazi ubwenge ashima ubwe. Burya nyine gushima, burya umuntu gushima burya ntabwo ari ikintu cyiza. Ni kubera iki? Kandi numva yuko biba bishatse kuvuga ngo utazi ubwenge. Nibyo. Utazi ubwenge ashima ubwe. Buriya gushima rero ntabwo ari ikintu cyiza. Umuntu nagushimira uzajya umubwira uti urakoze, uzajya umubwira uti jyanire. Utazi ubwenge ashima ubwe. Ashima ubwe. Ntabwo azi ariko akabushima. Ariko harimo ubuhanga bwinshi uwo mugani. Harimo ubuhanga bwinshi nyine. Utazi ubwenge ashima ubwe. Ntabwo afite ariko. Ariko akabwishimira. Ni ukuvuga ngo ni wa muntu yishima ko azi ubwenge. Yishima ubwenge bwe kandi ntabwo afite. Kandi none ikibazo kuko iyo yishimye, iyo amaze kwishima gushima ubwenge bwe, atangira ntabwo agongera, cyangwa se agasenya abafite ubwenge. Cyangwa se akajya gusenya abafite ubwenge, akagaya abafite ubwenge, kuko ntabwo aba afite ubwenge bwo kumenya kurahura ku bwenge bw'abandi. Noneho urabona gushima rero impamvu atari byiza, kugira ngo wenda abatwumva babyumve. Iyo utumiye umuntu ku meza akagushimira ataragera ku meza, aza ku meza yakubwiye ati urakoze, uwo nguwo ntabwo aba ari burye. Ntabwo ari burye, aba yagushimiye. Uwo arangije kurya aragushimira, akagushimira, birumvikana. Aba agikomeza kurya se? Oya, aba yarangije, ntabwo ari bwongere kurya. Umuntu udashimye rero niwe ugomba guhabwa. Umuntu udashima arakomeza akarya, akongezwa, kongezwa, arakomeza kongera. Ariko umuntu udashima nawe aba afite ikibazo. Afite ikibazo. Noneho mu bwenge rero, umuntu ufite ubwenge uzaniye ubwenge akavuga ati oya urakoze, uwo ntabwo arakoze ubwenge bwawe. Wamuzaniye ikintu cy'ubwenge akavuga ati urakoze, no merci, urakoze, agumana bwa bwenge bwe, ubwo wari umuzaniye ntabwo abwongera kubwe. Noneho iyo umuhaye ubwenge akaza akagushimira ati urakoze birarangiye, arekera aho ngaho, ubwenge bwe ntibwongera kwiyongera. Kandi ubwenge rero bugomba guhora bwiyongera, bwiyungura. Iyo butiyungura buragenda nyine bugakendehera, bugashira. Ubwenge bugomba guhora bwiyungura. None se bariya bazura umugara nyine bumvise ngo umuntu avuze umunyabwenge, twabagereranya n'iki? Abantu bazura umugara rero bavuga ngo uvuze umunyabwenge akazura umugara, bameze nka ba bandi abo ubwira uti ngwino ku meza akabwira ati no merci. François, ubyibuka neza, hari igihe twigeze kugira ikiganiro rwose ku bintu birebana n'abanyabwenge. Umuntu araza arahaguruka aratubwira ati ariko mwebwe ibyo ngibyo muba mushaka, muba muvuga ibiki? Ibyo ngibyo babyita pedantisme. Vuga yuko mbese turi abirasi, ko dushaka ngo kurebera abandi ngo ku rutugu. Ibyo ngibyo niko nabyumvishe, ngira ngo nicyo bisobanuye. Ni iki kiganiro ndumva twaragikoze muri za 2014 na 2015. Ariko ngewe mbabarire, ngewe ntabwo ndi umunyamakuru, ntabwo ngewe ndabivuga. Ubu se umuntu ntabwo niba nibuka neza ntabwo ari Mbanda ntiyabitwandikiye. Rega kubo yarabitwandikiye, byagiye kuri noza ku rubuga buri wese yarabibonye. Abanyabwenge ni iki? Ibyo byo kwita abanyabwenge ni iki? Ati byo kuvuga ngo muri abanyabwenge. Ntugasanga abantu bafite basa nkaho Bafite ipfunwe rwo kuba abanyabwenge. Umunyabwenge ntabwo agomba kugira ipfunwe. Ni nk'umuntu ufite urumuri. Ntabwo umuntu ufite urumuri ashobora kurutwikira. Cyangwa rutwikire abantu be kurubona. Iyo ufite urumuri ruramurika nawe rukakumurika. Ntabwo ushobora kuvuga ngo ngewe rero ngo ntwaye urumuri ariko mwimbona. Ntibibaho. Noneho rero ubwenge, tuvuye aho ngaho ku banyabwenge, ubwo turaza kubigeraho nitumara gusobanura ubwenge. Ubwo nagira ngo sobanura ku kantu, kuko iyo umuntu avuze ngo ubwenge cyangwa umunyabwenge hari abazura imigara. Ariko nibazura imigara, umunyabwenge ibyo nta kibazo, nta pfunwe bigomba kubutera. Umunyabwenge agomba kumenya, mu Gifaransa kwiyasuma. Agomba, nta nubwo agomba, arega kwiyemera ko bimurimo, akabihumeka n'impumeko. Ntabwo rero niyo wagaye umunyabwenge, niyo wavuga ngo uriya muntu nta bwenge afite, ibyo nta kintu bimubwiye. Umeze nk'urimo umena amazi ku rutare, cyangwa se uyamena ku ntuza kwikoma. Urumva? Noneho rero tugarutse rero aho ngaho, tugarutse ku icyo wavuga uti ubwenge ni iki? Ubwenge ni iki? Ni ikibazo. Nyabaza ngo kanaka azi ubwenge. Ubwenge ni iki? Kanaka ngo azi ubwenge. Uriya muntu afite ubwenge sha. Niko afite ubwenge. Bon, ariko rero kugira ngo dushobore gusobanura byumvikane neza ubwenge icyo ari cyo. Bakunze kuvuga mu iki gihe, baravuga ngo telefone ngo izi ubwenge, ngo hari za telefone zizi ubwenge. Les téléphones intelligents. Même les voitures intelligentes. Les voitures intelligentes. Ibintu bisigaye byitwa intelligent byose. None se koko ubwo twavuga ngo telefone z'ubwenge, imodoka z'ubwenge, ubuse twayigereranya n'umuntu. Ubundi rero ubwenge bugira akamaro. Burya ubwenge, ikintu cya mbere kiranga ubwenge ni akamaro, kandi akamaro ni akamaro nyine. Akamaro kaba ari keza, akamaro ntabwo ari kabi, akamaro kaba keza. Ni ukuvuga ko ubwenge ntabwo ukenere kuvuga ngo ubwenge bwiza cyangwa ubwenge bubi. Ubwenge ni bwiza. Nta ubwenge bubi bubaho, nta bwenge bubi bubaho. Niko numva. Ntabwo ari ubwenge. Sibyo? Tugiye mu ishyamba, tukajya mu ishyamba. Ese twavuga ko intare izi ubwenge? Ubwenge bwo gukora iki? Ubwenge bwo kwiruka inyuma y'impongo hanyuma ikayita ku munigo, ikabira irayiriye. Umuntu usaka avuga ngo dore intare z'ubwenge. Ngo intare z'ubwenge. Ariko hari abantu bakubwira intare ngo zizi ubwenge, ngo zirajya, ngo zikiga guhiga, ngo zizi kwihisha, ngo zikagenda zirampa. Ubwo ni ubwenge. Ubwo ntabwo ari ubwenge. Ubwo ntabwo ari ubwenge. Tubyumvikaneho, ntabwo ari ubwenge, ni kamere iriya nyamaswa yaremanwe yo kugira ngo ishobore kubaho. Ibyo ngibyo ntabwo ari ubwenge, ni kamere. Noneho rero ubwenge dufashe ko ari ikintu gituma ukora ikintu cyiza, gitekerezwa. Nko mu modoka, imodoka bavuga ngo izi ubwenge, ntabwo izi ubwenge. Imodoka iri mu ubwenge. Bayikora bashyiramo ubwenge, noneho iyo modoka ikaba iri mu ubwenge, ariko yo nta bwenge ifite, kuko imodoka ipfuye ntiyikora. Imodoka igeze mu muhanda igasanga indi yapfuye, ntabwo izagenda ngo iyikore. Ntizayitiza kuri bwa bwenge ifite ngo iyifashe. Ngo mugenzi wanjye ndabona ufite ibibazo, reka nze ngufashe. Ibyo ngibyo ntibibaho. Iyo modoka izakenera umuntu uyikoresha. Irimo ubwenge, ariko yo nta bwenge izi. Ubwenge burimo n'ubw'umuntu, ntabwo ari ubwayo. Ni umuntu wayishyizemo ubwenge. Noneho rero ni abantu babutekereje. Akenshi ubwenge bugenda bwiyongera, bukungikanya. Nta muntu umwe ushoboye ubwenge bw'umuntu umwe. Baravuga ngo umuntu umwe, umutwe umwe wifasha gusara. Umwe wifasha gusara. Hari ubwenge ubundi navuga ngo buri ubwoko bubiri. Hari ubwenge bwo mu bwonko, hakaba n'ubwenge bw'umutima. Ubwenge bwo mu bwonko tubwita ibitekerezo. Ni ibitekerezo, kuko ibintu byose by'ubwenge bitangira, by'ubwenge bwo mu bwonko bitangira mu bitekerezo. Iyo utekereje ugatekereza imodoka, urayitekereza, wayitekereza uko uyitekereza ugatangira ukayishushanya, biri mu bitekerezo. Wamara kuyishushanya ugatangira ukajya gushaka ibikoresho byo kuyikora, ugatekereza ubugeni bwose, wenda ukanatekereza kureba abandi bantu bafatikanya nabo, wenda ahantu urimo wibaza ibibazo ukafata abantu bagufasha kugusubiza. Iryo jambo ibibazo uribike, turaza kurigarukaho, kuko riri mu bintu bisobanura umunyabwenge. Bundi abantu bose bakoresha ubwenge kugira ngo bakemure ibibazo byabo, kugira ngo bakemure ibibazo. Ahatari ibibazo nta bwenge bukenewe, nta bwenge buhaba, nta bwenge buhaba. Noneho rero ubwo nari mvuga nti umuntu akoze iyo modoka kugira ngo ayishyizemo ubwenge, afatanyije n'abandi barayikoze kugira ngo bagire umumaro. Noneho nguko ubwo narifashe urugero rwo kw'iyo modoka, ariko twabifatira no ku bindi, arizo za telefone twavugaga, izo za televiziyo, ni ibintu biba birimo, ni ibikoresho byo kugira ngo bigire akamaro. Ibi bya telefone byo babyise intelligent, ko muri make kenshi bisigaye bikoreshwa n'inzego z'ubutasi. Bakamenya bati Ismail ahagaze aha n'aha, kuko ya telefone mfite irabibereka ahondi. Ni intelligent kuri bo, ntabwo ari intelligent kuri njye. Ntabwo ari intelligent kuri wowe, ni intelligent kuko urimo kundega ngo ageza. Hari n'imodoka natwaraga, noneho rimwe nza guhindura trajet, kuko nanyuraga ahantu hamwe buri munsi njya ku kazi. Rimwe nza guhindura trajet nyura ahandi, irambwira ngo nibeshye. Ibyo rero nibyo bita ngo voiture intelligente. None se nsinziriye yakwihagarika, ntisigenda igakubita iyindi. Hari n'ubwo ishobora guhagarara, ariko kubera ko bayishyizemo ubwenge, ni umuntu washyizemo ubwenge bwe, ayishyiramo ubwenge bwe. Noneho ubwo bwenge bwe rero uko yabushyizemo niko bukora. Aho rero nari maze kuvuga ku bwenge bw'ubwonko bw'ibitekerezo, n'ubwenge bw'umutima nabwo ni ngombwa ko tubuvuga, kuko abantu barabwibagirwa. Ubwo buba buteye bute? Ubwenge bw'umutima ni ubwenge navuga bw'amarangamutima, ariko bugaragarira mu marangamutima. Ariko ayo marangamutima ntabwo amarangamutima yose ari mu bwenge. Kugira impuhwe, imbabazi, abantu, gutekereza, gutabara, ukatabara utizigama utabara. Ayo marangamutima, ubwo bwenge bw'umutima nibwo butuzaniramo ikintu cyitwa n'impagarike. Ukumva ko wowe utagiye gukambakamba, utagiye kujya kwijandika mu bintu, ugahagarara ukaba umuntu, ukubaha abantu. Noneho wabona umuntu ugutabaje ugatabara, ugahagarara hagati y'abashyamiranye. Ibyo ngibyo ni amarangamutima. Ni amarangamutima. Byaba na ngombwa kuhasiga ubuzima bwawe, ukaba uhasiga, kuko ntabwo wagiye ngo gutekereza, ntujya gutekereza ngo ariko ubu ngubu ngo ngiyeyo ngo bakaba bamerera nabi ngo nkahagwa. Oya, umutima wawe urakubwira ngo tabara. Ugatabara nta gutekereza, nta kubara ngo ese ndatakaza ibiki, ngo ese ngo ntabwo ngo nifitiye ngo za samuterera zanjye ngo ntapfa nkazisiga. Urumva? Noneho amarangamutima rero, hari amarangamutima ya kimuntu, ni ubwenge. Ni ubwenge. Noneho hari ayandi amarangamutima atari ubwenge, nk'umujinya mubi, wa wundi muranduranzuzi, ni amarangamutima. Ibyo bavuga ngo urwango ntabwo biba bikibaye ubwenge, ariko ntabwo ari ubwenge, byahindutse ubusazi. Ni ibisazi. Ni ibisazi. Nk'urwango, umuntu wanga undi ntabwo ari umunyabwenge, ntabwo ari umunyabwenge. Ariko rero hari umuntu uvuga ati njye uriya muntu Ngiye kumutega kabisa, ndamutegera ku nguni imwe, in the right place. In the right place. Hanyuma mukocore. Ubwo ntabwo ari ubwenge. We aba yumva ari igitangaza cy'umunyabwenge. Cyane. Ni kimwe n'uko hari umuntu ugira atya akakubwira ati: "Njyewe nujya uvuga, njyewe nzakurasa." Akaba afite imbunda. Hari n'uwavuze ngo: "Niwongera kunyandika nzakurasa." Ngo nzakurasa. Noneho ukaba wavuga uti: "Azakurasa." Ariko se yatekereje? Ubwo se mwibyo ngibyo yavuze akaba yanarakaye? Yatekereje kuzakugirira nabi, nta kindi. None se uragira ngo bigende? Ubu ntabwo ari ubwenge. Ni nka bya bindi bya za ntare zo mu ishyamba, za nzoka zaki zirya intuza, ugasanga rimwe na rimwe zirabikora zirwanaho, cyangwa zikabikora. Hari n'inyamaswa zica byo kwica gusa, atari uko zishonje. Noneho n'inyamaswa yica kugira ngo irye parike ishonje, nta bwenge burimo, kuko yaba yari ifite ubwenge yamenye korora, ikiyororera, cyangwa se ikazajya. Kuko hari n'izijya guhiga gutyo zikahagwa. Kubera iki? Inzara yayirukankishije, yiruka ku nyamaswa yirusha ingufu. Hari nk'igihe umuntu ajya kubona ukabona intare tuvuga ngo ziratinyitse, ariko ukabona imbogo irayivuganye. Ubwenge kuri yo, ubwenge bwayijyanye kujya kurya imbogo, ariko yitura ku mbogo yirusha ingufu. Kuko aho iyo igira ubwenge ntabwo yari kujya ubwenge, ntabwo yari kujyayo, ntabwo yari kujyayo. Kuko iyo hari ikintu mu Gifaransa bavuga ngo l'instinct, ikintu cya instinct ngewe ntabwo ngishyira mu bwenge. Ni kamere y'ikintu. Ni kamere y'ikintu. N'abantu barayigira, ariko iyo instinct nyine. N'abantu barayigira, ariko icyo ngicyo ntabwo twita ubwenge, kuko njye ntabwo nyita ubwenge. Ndibuka mu ntambara, kubera kumenyera amabomba agwa, amabombe yagwa, kubera kuyumva, noneho rero yagwa cyangwa wakumva isasu ukaryama. Noneho wumvaga ikintu gikubise cyangwa se kivugirije. Kivugirije cyangwa isasu rivuze, zaravugirizaga. Wakumva intuzi, ijwi ry'imbunda, ukaryama. Nyamara abasirikare baratubwira bati: "Burya iyo ubyumvise, isasu riba ryagiye kare." Riba ryaguhiseho. Ryaguhitanye. Ariko twebwe twakomeza kubyumva ukaryama. Ukaryama ryaguhiseho, ukavuga uti: "Yo, buri ubwo nihishe nagikoze." Nagikoze. L'instinct yakubwiye kuryama, ariko ntabwo ari byo byagukijije. Ntabwo ari byo byagukijije. Ntabwo, nta bwenge burimo mu by'ukuri, nta rumuri rurimo. L'instinct irakubwira. Hakaba nk'igihe rero l'instinct igukoresha amakosa mabi. Urabona nka bariya abantu bumvaga ngo habaye intambara, bakumva ngo habaye intambara, ngo bagiye kwirwanaho, ngo Abahutu ngo turatewe, ngo none ngo tugomba kwitabara, tujye gutema Abatutsi. Iyo l'instinct nta bwenge burimo. L'instinct de survie. De survie. L'instinct de survie rero ni nk'ubwoba bigukoresha, ni ibintu by'ubwoba. Nta bwenge. Nta bwenge burimo. Ariko hari abandi bavuga ngo c'est une forme, ngo ni ubwenge, ngo ni ubwoko bw'ubwenge. Ahubwo ntabwo ari ubwoko bw'ubwenge, kuko hari ubwoko, hari n'ubundi, hari ubwenge nk'uko tuvuga ngo ubwenge umuntu yashyize mu modoka burimo, ariko ubwo bwenge burimo buraryamye, nta kintu bukora, bukora ibyo bateganyije gukora gusa, nta bindi. Aho ngaho ibyo turumvikana. Mu by'ukuri rero umunyabwenge akora iki? Akora ate? Ubwo rero tuje aho ngaho ku munyabwenge. Ni icy'umunyabwenge. Umunyabwenge, urumva ko ikintu cya mbere gituma umunyabwenge agaragara hanabaho ni ibibazo. Uwo munyabwenge ni ukuvuga ngo we akazi ke ni mbese na akazi ke kari mu bice bibiri. Igice cya mbere ni ukumenya kugira roferi, guhumeka, kubona, akabona, akumva ibibazo, akabyumva, nka kwa kundi ushobora kumva ubukonje ukabwumva bukwinjiramo. Si ukuvuga ngo urabyumva mu matwi, ni ukubyumva bikunyengeramo, ukabibona. Ukabibona, atari uvuga ngo urabibonesha amaso, ukabibonesha. Ariko ibyo ngibyo ntabwo bisaba ubwenge kumva ko ukonje. Ni ubwenge. Kubera iki? Ntanze nk'urugero, ariko kuko ubukonje bwo buraza buguhutera, ariko ibibazo bye ntibihutera, ntubibona, ugomba kubibonesha ubwenge. Ubibonesha ubwenge. Ni nk'umuntu burya ubona ducecetse hano, tugaceceka, wowe dushobora kumara nk'iminota 10 ducecetse, tukarambirwa, tukumva, tukavuga tuti twataye igihe. Undi wari uhari muri kwa guceceka, we akaba yumvisemo ikintu, akavanamo ikintu, akaba yumvise, akaba yaza akatubwira, twakongera akaza akatubwira ati: "Muceceke twumve le silence", ati: "Twumve, duceceke, mwumve, mwumve." Wakumva, ariko wowe ugategereza ukumva iki, ukakibura, ariko warimo arumva. Arumva, afite ahantu agenda, mbese esprit ye akayikonegita, akabyumva, bikamuzamo, ariko wowe ntubibone. Yakubwira ati: "Dore ndabyumva ibintu." Reka da. Inuzi ibibazo, hari ibibazo biba bigaragarira buri muntu wese, buri muntu wese akabibona. Akenshi ibibazo bigaragarira buri muntu wese ntabwo biba ari ibibazo. Ntabwo ari ibibazo, kuko biragaragara, ibuye ryamenyekana ntiryica isuka. Ariko buri wese, ntabwo ari buri wese umenya gukemura ibyo bibazo. Ntabwo ari buri wese umenya kubikemura. Njye numva ari umunyabwenge ariho abonekera. Ibibazo byagaragariye buri wese, burya ni ukuvuga yuko igisubizo kiba cyabonetse, ntabwo gikenera umunyabwenge. Ndaguha nk'urugero. Abantu bari muri confinement, muri iki gihe cya confinement, babwiye ngo mugume iwanyu. Abantu bari mu rugo, bababujije gusohoka. Abo bantu mu rugo bamaze kubona yuko nyuma y'iminsi, y'ibyumweru 2, ibyumweru 3, nta bintu byo kubatunga bafite mu rugo, byose byashize. Noneho bareba bakavuga ati: "Mva, baratubwiye ngo tugume mu rugo ngo tuticwa n'umugero wa COVID, ariko nituguma mu rugo turicwa n'inzara, ariko nidusohoka nta kintu cyemeza yuko uwo mugero wenda urica bake, ariko wenda abandi barasigara kuko baba babonye ibyo kurya." Keretse niba bashyize bariyeri kuri buri rugo. Niyo banazihashyira, kuko ba bantu bari mu nzu bose nta nubwo bakeneye ko bavugana, ariko bose bamaze kubona yuko ibiryo bari bafite byabashiranye, nta mazi bafite, ntacyo. Ntabwo bikenera umunyabwenge wo kuza kubabwira ngo nimusohoke, bazasohoka. Hari abazajya uzajya kumva ukumve ngo hano basohotse, ahandi basohotse, ahandi basohotse, uzabyumva gutyo, bazasohoka. Noneho n'abatinyaga, bari bagitinya, wenda bagifitemo bagifite utuntu dukeya bacungiraho mu nzu, nabo bazasohoka. Urumva rero ko ikibazo cyagaragariye buri abantu bose ntabwo bikenera umunyabwenge. Abantu ubwacyo ikibazo cyagera. Ubu abantu baracyafite ubwoba gusohoka, ariko impamvu badasohoka ni ukuvuga ko ikibazo ntabwo cyari cyasobanuka ngo abantu baracyumva ikibazo cyo kuba bababwira ngo mugume mu nzu, ntabwo ariko bose bari babyumva. Ariko nuko byose, none se ku butegetsi bwabifashemo icyemezo? Iyi mpamvu babifashemo ubutegetsi, ariko rero impamvu buriya ni uko ikibazo bitera, turavuga ngo abantu barashonje, ariko abantu mu gusonza, abantu baracyafite aho ukuntu bapfa kugoragoza, kuko burya hari ibintu abazungu hano bavuga ngo, bakaza bakavuga ngo za revenu, ngo amafaranga umuntu akorera ngo ku mwaka. Amafaranga yinjiza. Yinjiza, ariko iwacu ntabwo bikora, kuko umuntu ufite urutoki rwe munsi, igitoki cyaca, ntabwo icyo gitoki kibarwa kandi aragifite. Ntabwo nta mafaranga afite, ariko yari igitoki cye. Dodo asoroma aho mu rutoki cyangwa ku irembo, ntabwo mwazibariye. Hari igihe rero umuntu ashobora kuba mwamufungiza atashobora kujya gukora, ariko akaba afite ako kantu kantuza ko ku ruhande. Kashobora kumuhuhiramo, kakamumerera nka serumu, akarwarizaho. Noneho ukabona kubera ko agafite ntabwo ariko wa wundi udafite namba, uwo ni uza ikibazo azaba afite ntabwo ari kimwe na wa wundi bo mu mujyi, bafite abana bangahe, babiri, batatu, nta kintu cyo kuba afite, agomba kujya kubunza agatebo kugira ngo agataro kugira ngo abagaburire nimugoroba. Uwo muntu babyifatamo bate bariya bantu? Buriya rero wabona muri ruriya Rwanda, mu muco wacu wa kera, nubwo ibintu byahindutse, ariko burya abantu barafungurirana. Muri ibi bihe by'ibiza, ufite dukeya agabanyiriza undi. Noneho umuntu akabwira ati rwose ngewe nta kintu mfite namba, ariko akaba afite umuturanyi akaza akamuvungurira, akamuha akantuza. Icyo kintu kibaho. Noneho icyo kigatuma, kubera ko abo bantu bafungurirana, bigatuma cya kibazo gisa naho cyoroha. Ariko badafunguriranye, abantu benshi bahaguruka rwaturika. Ariko wumva ko igisubizo nacyo ntabwo kiba wenda kiba kibaye igisubizo cy'ubwenge. Noneho ni ukuvuga ngo cya kindi twibwiraga ngo ni ikibazo, dushobora kubona ko gufungirana abantu, kubwira abantu ngo bagume mu rugo, hari ikibazo kibaye ikibazo kubera ko abantu batabona ibyo kurya. Ariko ntabwo ari cyo kibazo. Urumva? Ntabwo ari cyo kibazo. Ikibazo cyawe kirekire. None ikibazo rero, icyo kibazo kindi kikaba gisaba noneho, kuko ntikibone, nta bantu benshi bakibona. Uvuga ko nawe ubaza uti ikindi kibazo cyabikiye. Nibyo ndimo kunoneza. Cyabikiye. Hari ikindi kibazo kiba gisaba ko haba gisaba ubwenge, gisaba abantu b'abanyabwenge bafite ubwenge bugenda bukakibona, bukagisesengura, bwamara kugisesengura hakaba indi ntera ya kabiri yo kugishakira umuti. Uti duhereye kuri urwo rugero, avuga uti abantu bafungiranye ntabwo ari cyo kibazo ko bafungirana bakaba babura ibyo kurya. Abenshi nicyo kibazo babona ahubwo. Bo nicyo kibazo babona. Ariko ntabwo ari cyo kibazo. Sobanura François. Ntabwo ari cyo kibazo. Kuko ikibazo ni icyabiteye. Ni icyabiteye. Ni iki cyateye ko abantu bafungirana? Ni iki cyateye, cyangwa ninde wateye ko, ni iki cyateye na koko bafungirana? Habaye icyorezo, ubutegetsi buravuga ati mugume mu rugo. Ni iki aho rero nabwo icyo cyorezo ntabwo ari cyo cyabiteye. Kuko icyatumye abo bategetsi bavuga ngo nimugume mu rugo, ni iki cyatumye bavuga ngo nimugume mu rugo? Icyatumye bategeka ngo nimugume mu rugo ntabwo ari icyorezo. Ni iki? Ntabwo ari icyorezo, nta nubwo ari no gutinya icyorezo. Ni ubwenge buke bwabo. Amen. François, umwijima ni ku isi yose, noneho abantu bose bari mu gushyirwa mu ndakurahiye. None wagize ngo se, wagize ngo ikibazo muri izo confinement, wagize ngo ikibazo ngo nuko turi tuvuga ikinyarwanda ngo ikibazo kireba u Rwanda gusa. Do turimo turavuga ngo umunyabwenge arakora iki? Isi yose noneho yaguye mu bwenge buke, niko umuntu yavuga. Rwose ni ibintu bigaragara. Kandi ubwo bwenge buke bwo ku isi yose ntabwo buje ejo bundi, ni ikintu cyatangiye. Isi yagiye inyerera, ubwenge bugenda bugabanuka. Isi wagira ngo ku isi yose twagiye duhinga Hariya ni guhinga, urahinga ukeza cyangwa ukarumbya, turumbya ubwenge. Twagiye turumbya. Witegereje koko kuri ibi bintu birebana na COVID, usanga abantu bakurikira nyine ni amabwiriza asohoka avuye mu butegetsi, bose bakubahiriza, ndetse rimwe na rimwe hari n'ibyo tutajya tureba uburyo bagiye batubeshya. Nk'ubu ngubu ibintu bari bazanye ngo byo gukoresha telefone, ukamenya niba ngo wicaye hamwe n'umuntu wari urwaye ngo mukamarana ngo iminota ingahe, ngo 10, ibyo bintu byahereye he? Byahereye. Ariko abantu barakurikiye. N'ibi ngibi twambara udupfukamunwa, mu by'ukuri njye ntabwo nari nabyisobanurira icyo bimaze. Bimaze iki se? Bimaze iki? Ko nta n'icyo bimaze, kuko unarebye utu dupfuka, urazi hano muri Quebec bigitangira, ndi mu bantu rwose twagiyeho muri za réseaux tubwira Legault tuti urimo uradutesha igihe. Ibintu ni bitatu: test, ubaye positif afata agapfukamunwa, abe na isolé pendant un temps, kuko habaye test, afata agapfukamunwa wa wundi wabaye testé. Noneho uwabaye testé wabonye positif, bamwizore, banamuvure. Noneho ahasigaye abanyabwenge batwigire, biga iyo virusi bayimenye. Nibamara kuyimenya, bashake bige, bashake ubwenge bw'imiti, bashake ubwenge bwo kuvagisina. Kugeza ubu mbese muri make nta n'umuti uraboneka? Imiti iriho, imiti iriho, ariko ntibabivuga, ahubwo bashaka gushyira imbere vaccin, urukingo. Imiti iriho. Imiti imeze ite? Imiti iriho iyo umuntu, yego, ntabwo ntabwo. Niba iyo umuntu agifatwa bikiri kare, batanga imiti yo kugabanya umuriro. Ibyo ngibyo ni ukurwanya, ni ukuvura ibimenyetso, les symptômes, ariko nta muti spécifique wigeze uvura. Indwara nyinshi bavura symptômes, indwara nyinshi bavura. Nuko batazizi muri make. Ubwo rero ibi bya COVID, wa mugani, harimo kubura ubwenge, ariko mu buryo abantu badasobanukiwe, kuko abanyabwenge n'ubundi n'abashakashatsi bigaragara yuko nabo bakurikira butama. Kuko ubu ngubu ibibazo byose, donc ibyemezo byose birimo gufatwa mu rwego rwa politiki, ariko ugasanga ntabwo ari abashakashatsi koko ko ari bo bakimenera danse, no. Non, pas du tout. Abantu kimenera danse, abakintuza ni bande? Ni ba Martineau, ni abanyamakuru. Abanyamakuru babandi baba propagandiste. Ibyo ngibyo ni intuza, ni ikibazo gikomeye. Noneho hakaza rero n'abapoliticiens mu by'ukuri batacyumva abanyabwenge, ahubwo bumva imizindaro y'ibinyamakuru n'iki, bakavuga ngo abaturage baratubona gute, ngo bazadutora gute? Noneho ugasanga ba baturage bazabatora, abo benshi, abaturage benshi ntibanumva. Babateye ubwoba. Ntabwo babateye ubwoba. Ntabwo batekereza muri make, ntabwo abaturage bagitekereza, kandi umuntu ugerageje gutekereza basigaye bamwita umucomplotiste, uwo muntu bakamuha akato. Bamuha akato. Bya bindi twavugaga, niba uzanye uje kuvuga ibintu by'ubwenge, baratangira bose, n'abaturage n'abantu bose, bakagutera amabuye. Bati wigize igiki? Hari le maire Labeaume Quebec yatatse radiyo yitwa CHOI, je pense, avuga ati abo bantu barantuka, abo bantu bariyopoza kuri politique de la ville, atari ko abo ngabo nimubihorera, ati kubera yuko ni abantu batigeze babaho, bamenye kubaho ari uko haje réseaux sociaux ibafasha gukwirakwiza ngo inzangano ni iki, numva. Ibintu bya propaganda. Niba ukoze critique kuri politike, bahita bakwita umuntu uzanye inzangano. Mbese byarantangaje kuba biba hano muri Quebec, bimeze nk'aho ari i Kigali. C'est terrible. Mais oui. Nicyo cya kibazo. Ntaho bukikera. Ntaho bukikera. Ntaho bukikera. Hano muri Quebec rwose, hano muri Quebec uvuze uwo Regis Labombe muri 99, ngarutse hano nasanze hari umu premier ministre, minisitiri w'intebe, bavugaga yarazi ubwenge, ariko bakaba baramutoye kubera ko ngo muri icyo gihe cyo kwiyamamaza yaje kurwara akaguru, arwara ngo bagiteri mangeuse de la chair, akaguru baragaca, abantu bamugirira impuhwe. Hano bamutora, batora abantu kubera bagize ibibazo. Narumiwe, byanabaye no ku wundi mu ntuza Clayton. Jack Layton byabaye, nawe yararwaye, bose bagira impuhwe bahita bamutora, ahita anapfa. Minisitiri wavuze wacitse ukuguru ni Bouchard, Lucien Bouchard. C'est Lucien Bouchard. Ariko we ese we yashoboye gutegeka? Yategetse igihe manda hari nk'imwe, ubundi noneho baramunaniza kubera yuko bavuga ngo afite ubwenge bwinshi. Ngo afite ubwenge bwinshi, ngo kubera ko afite ubwenge bwinshi noneho bakageraho ikindi kintu ngo ubwo naroga, ngo ubwo arirata. Ni ukuvuga ngo ni peda. Ni peda. Hari undi uwamukurikiyeho Bernard Landry, nawe bamunanije gutyo, nawe yavuyeho kubera iki? Kubera ngo ni umunyabwenge. Ariko uwakubwira ibisingizo bakoreye uyu Bernard Landry amaze gupfa ejo bundi, amaze gupfa kuko yapfuye. Icyo gihe rero baza kumukorera ibisingizo kugira ngo biyerurutse, hatazagira umuntu uvuga yuko bo batigeze bamenya agaciro ke. Nawe unyumvire ubwo bwenge nk'iwacu. Ariko bamubujije gukora, ntibigeze bamwumva, ntibamuretse ngo bamwumve bavuge bati uyu muntu afite agaciro, adufitiye, arimo atujyana ahantu heza. Ntibabibonye, baramubwira ngo wowe icara, urimo urashaka kuturusha ubwenge, icara, jya hasi. Ibyo rero bibaho cyane, si hano honyine. Ibyo ngibyo numvaga ko ari ibintu biba muri Afurika, aho tutanabitinzeho ubutegetsi bw'iwacu usanga butumva abantu b'abanyabwenge ndetse bukanabica. Iwacu rero muri Afurika niho bikomeye cyane. Hano ho ntibakumva, kandi nabwo byatangiye ubundi hari igihe umuntu yabikeka yuko hano nibura ari competition y'abanyabwenge. Oya, ntabwo ari competition y'abanyabwenge. Hano ikintu icyabaye nuko kera, ariko kugira ngo ibintu bisobanuke nuko tugarura wenda ibintu muri mu kayungirizo tukamuhereke. Kuyobora sosiyete bisaba bikorwa mu buryo butatu. Ni uburyo butatu bushobora kuba butandukanye, ubundi muri kamere yabwo ubwo buryo butatu biratandukanye. Ariko hari igihe rero abantu babivangavanga, hari igihe bwivanga. Ubwo buryo butatu, uburyo bwa mbere na mbere bwa kera ni igisuti, ni ingufu zo kwica undi, bwa buryo bwo mu ishyamba za nyamaswa zikoresha, irushije indi ngufu irayica. Noneho kera iyo abantu barushaga abandi ingufu, ntabwo ari ubwenge bundi, ni izo ngufu zo muri iyo kamere yo mu ishyamba, icyo gisuti, urushije abandi ashobora kubica niwe ubategeka. Niho byavuye ngo intare ni umwami w'ishyamba, kuko nirusha izindi kwica. Igisuti rero muri iki gihe, icyo gisuti cyo mu ishyamba cyaje kuza kuvamo amacumu, ibintu, ibikoresho, ubu cyabaye imbunda. Ubu ngubu abantu bategekesha imbunda, umuntu ugasanga ageze ku butegetsi kubera ko yafashe imbunda, akaba afite ibitwaro, ashobora kwica abantu benshi kurusha abandi. Nudufata iwacu mu Rwanda, nufata FPR yageze ku butegetsi izanye yica ikoresheje imbunda. Wibuke Kagame byo mu Rwanda, ariko ko twavugaga mu kiganiro cy'ubushize ni uruhererekane, nta gihe u Rwanda rwigeze rutegekwa n'umuntu Bitanyuze mu imeneka ry'amaraso. Ni ukuvuga ngo twanavugaga yuko n'umwami ubwe kugira ngo asimburwe n'umuhungu we yagombaga kwicwa. Ngibyo. Ibyo ni akandare. Noneho ubwo rero urumva rero ni umuzi w'igisuti. Icyo gisuti kigenda cyiyongera, kidevelopa, kigira n'ingufu, n'ubushakashatsi bukagifasha. Ubu ngubu ni imbunda nyine ikomeye cyane. Ni imbunda aho Kagame ajya muri univerisite akabwira abanyeshuri ati ubwo bwenge mushyire mu ntuza mu rukweto. Mwebwe mukoresha udukaramu dutoya, dore ikikaramu nyacyo ni iki cya Karashinikovu. Yagera muri imbere yateranyije abantuza abakozi be bose bakuru, akababwira ati muri ibicucu. Ati muri ibicucu. Ati muri umunuko. Muri abaswa. Ni njye njyenyine. Bakemera bakaryama. Urumva rero kandi yarangiza akiyerurutsa ati ngenge gushyiraho premier ministre ufite PhD, ufite diplome, wize, ufite amashuri. Kuki asa adashyizeho premier ministre ufite amapeti, ufite inyenyeri? Ariko agashyiraho nguwo, yamara kumushyiraho wa wundi ntatinyuke kuvuga ati mva rero wewe wa mu perezida we, menya ko kuyobora igihugu bikenera ubu bumenyi, bikenera wenda ubu bwenge bwanjye, ntabwo bukeneye imbunda. Aramutse yibeshya akavuga ngo ntabwo dukeneye imbunda, undi yahita amurasa. Uwo ntiyaramuka. None ni nacyo kigaragaza ahavutse ikibazo cyose, aho kugira ngo bajye kugishakira ubwenge, ibisubizo mu bwenge, babatura imbunda, bakagenda bakica, bagafata umuntu bakanishyira ku munigo, aho kugira ngo batekereze. Urumva? Icyo ni uburyo bumwe icyo gisuti. Ubundi buryo bwo kuyobora sosiyete ni uburyo bwo kwemera, bw'amahame y'ukwemera. Urabona kwemera Imana, abantu bagiye bakoresha amayobera no kwemera Imana, bakabishyira imbere. Kubwira umuntu ngo ibi ngibi ubyemere, nta nubwo tubiganiraho, nta mpaka tubijya, bifate ko ari uko nguko bimeze. Ni amahame, ni Imana. Wowe se Imana urajya impaka n'Imana? Oya. Iyo bamaze kukumvisha gutyo, emera nkuyobore. Ni igitugu. Icyo ni igitugu. Uko kwemera kuraza kugatsindagira igitugu. Ariko igitugu gitandukanye na ntuza na cya gisuti. Oya, igisuti cyo na kandare. Noneho ubundi butegetsi rero, ubundi buryo rero ni ubwo gutekereza. Gutekereza ubwenge, guhinga ubwenge, abantu bagatekereza, abantu bakagira ibitekerezo byo kuvuga ngo dukore iki cyiza. Kuko ibyo byose, ibyo bitekerezo dukora iki cyiza, bwa bwenge niki turashaka kubaka urutindo kugira ngo twambuke uriya mugezi. Abantu bagatekereza, bakiga kurwubaka, bagatangira bakagira ubwenge bashyira muri rwa rutindo batangiranye. Ubwo bwenge abandi bakaza bagaheraho bakavuga ati dore ubwenge bakoresheje bubaka ruriya rutindo, wakongeraho ubundi bwenge. Bityo none ugasanga batangiye bakora urutindo ruri hejuru y'amazi, rwegereye amazi neza, bakazamura bakasa naho bigize imisozi hejuru, bakarujya hejuru, bakagera naho bakora urutindo mbese rukoze vute rukomeye. Ubwo n'ubwenge bagenda bongera. Abatangiye mbere ubwenge bwabo bashyize mu rutindo rwabo bwari buke, ariko si ukuvuga ko bwari bufite akamaro icyo gihe, ariko abandi baraza bakemuye ikibazo. Noneho cya kibazo rwa rutindo rukaba wenda rurisika rimwe na rimwe, rumwe bwa mbere baza kubona yuko hari igihe bigera rukagwamo. Yenda materiyeri bakoresheje mu kurwubaka, yenda bakoresheje ibiti, reka noneho hari umuntu uvuze ati washyiramo ikintu kimeze nk'ikibeto. Bakiga bagakora ubwenge bwo gukora beto, kuko babubonye ubwo bwenge bakagenda baburundanya, buba buri bundi mu bantu, buba buri mu bantu. Igitabo kirimo ubwenge, ariko igitabo ntabwo kizi ubwenge, sibyo? Bya bindi twavugaga, imodoka irimo ubwenge ariko imodoka ntabwo izi ubwenge. Igitabo kirimo ubwenge ukaba wanditsemo ukuntu wakora urwo rutindo, ariko bisaba umunyabwenge kugira ngo agisome, abumenye, abukoreshe urutindo, abukoreshe urutindo bugira akamaro. Ufite ubwenge ntubukoreshe ngo ubone ibisubizo ku bibazo, umenye ibibazo, umenye no gushaka ibisubizo. Ubwo ufite ubwenge bumeze nka cya gitabo gikenera umuntu uzagisoma, cyangwa se ukaba umeze nka ya modoka urumva ibaho ngaho kugira umuntu ayitware. Urumva bon, ubwenge rero budafite akamaro, hari nabitekerejeho ariko sinze kuza kubyibagirwa, ariko ndaza kubivuga. Natekereje kuri iyi image, ntekereza n'abantu bafite za PhD zidafite akamaro. Wavuze yuko bakora, wavuze ko bahemberwa gutekereza, bibera mu bushakashatsi muri za universite, abo bantu. Ariko ufashe dore image ndaguha, ariko nituganira bishobora kuza indi. Nabonye indege ndavuga nti indege irimo ubwenge butangaye bwinshi cyane, bwinshi cyane, harimo ubwenge bapakiyemo ubwenge bwinshi mu ndege. None iyo ndege uyifashe rero n'ubwo bwenge bwayo ukayuzuza, ukayipakiramo lisansi, ukayuzuza, ukayigurutsa, utigenda, ikagenda igaturuna, izakomeza iturune kuzageza igihe ya lisansi izayishirira, iyo ndege izaba yagize akamaro ki? Nta kamaro izaba igize. Hari abantu rero bafite ama PhD bameze nk'izo ndege, barapakiye ariko barimo baraturuna mu kirere, nta kamaro. Nta kamaro mu bandi bazagira. None ubwenge rero, ubwenge bugomba kugira akamaro. Umunyabwenge ubwo bwenge bwe bugomba kugira akamaro. Noneho ubwenge rero, iyo umuntu avuka ari nka ya modoka, afite harimo ubwenge bumurimo, ariko ubwo bwenge bwe bugomba gukoreshwa, bugomba kuzagira akamaro. Kandi yakivuka ntabwo wamenya icyo ubwo bwenge afite yavukanye, Imana yamushyizemo. Niba ubwo bwenge buzagira akamaro wowe ntushobora kubimenya. Ikindi kintu kugira ngo tugaruke ku kubaha, kurabona biriya bintu bagenda bica abanyabwenge, bakabica. Hari ikintu cyo kubaha umuntu tugomba kugarukaho. Kubaha umuntu niyo yaba yanapfuye, ko muri icyo kintu cyo kubaha umuntu niyo yaba yanapfuye, umuntu ntabwo aba agifite akamaro afite. Ni uko iyo twebwe tubaha umuntu wapfuye bitwongerera ubumuntu, ubupfura bwo kubaha n'uri muzima. Kuko niba twubashye uwapfuye tukamwubaha, ni ukuvuga yuko tudashobora, tuzamenya no kubaha ukiri muzima. Kuko ukiri muzima ntushobora kumenya akamaro kazagira, wakamenya utari Imana. Ugomba kumwubahiriza ibyo azakora bibi ntiwabimenya, ariko tuteganya ko umuntu azakora ibintu byiza, ko n'uvuka wese ntabwo iyo akivuka ntiwamenya ese azavamo Ismail cyangwa se.